Kuki umubyeyi utwite asabwa gupimisha inda inshuro umunani mbere y'uko abyara? Uyu munsi tugiye kuganira ku byiza byo gupimisha inda inshuro umunani, tunarebe n'uko bikorwa ndetse tunasobanukirwe neza aho byaturutse. Mu myaka yashize abantu bari bazi ko umubyeyi utwite agomba gupimisha inda inshuro enye cyangwa gusuzumisha inda kwa muganga inshuro enye mbere y'uko abyara. Ubwo bamubwiraga ngo azaze izo nshuro enye kugira ngo barebe uko ubuzima bwe n'ubw'umwana atwite buhagaze, kugira ngo niba hari ikibazo cyagombye kwangiza ubuzima bwabo bombi gikemurwe hakiri kare. Muri make intego kwari ukubungabunga ubuzima bw'umubyeyi n'ubw'umwana. Ubushakashatsi bwagiye bukorwa hirya no hino ku isi bwagiye bugaragaza ko uko umugore apimisha inda inshuro nyinshi zishoboka, uko ajya kwa muganga kwisuzumisha inda inshuro nyinshi zishoboka, ari nako agira amahirwe yo kuzabyara neza no kutazagira ingorane azahura nazo, haba mu gihe atwite, mu gihe cyo kubyara ndetse na nyuma yo kubyara. Ni muri urwo rwego rero ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryafashe icyemezo cyo kuvana gusuzumisha inda inshuro enye noneho bishyirwa ku nshuro umunani. Nuvanga ubu ngubu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS risaba ababyeyi batwite ndetse n'imiryango yabo ko nibura umugore utwite yagira kwa muganga gusuzumisha inda inshuro nibura umunani mbere y'uko abyara. Byumvikane neza ko zirenze umunani agasuzumisha inda inshuro nyinshi zirenze birushaho kuba byiza cyane, nk'uko koko ubushakashatsi bwabigaragaje, kuko umubyeyi asuzumishije inda inshuro nyinshi mu gihe atwite bigenda byongera amahirwe yo gukuraho imbogamizi zazaba zakwangiza ubuzima bwabo bw'umubyeyi n'ubw'uruhinja atwite. Mu Rwanda rero mu mwaka wa 2022 mu kwezi kwa 9 ku itariki 30 niho iyi gahunda yatangijwe ku mugaragaro na Minisiteri y'Ubuzima, aho batangije koko gahunda yo gusaba ababyeyi batwite n'imiryango yabo kuza kwa muganga gupimisha inda nibura inshuro umunani mbere y'uko umubyeyi abyara. Ibi bigakorwa bigatangirwa hakiri kare cyane igihe umubyeyi akeka ko ashobora kuba yarasamye, ni ukuvuga ngo igihe abonye atinze kubona imihango igera yiteganyirije agomba guhita yirukangira kwa muganga ku ivuriro rimwegereye, cyane cyane ko biri amahire noneho ku kigo nderabuzima bakora iyo serivisi neza, bunavuga ko ari neza kurusha n'uko byakorwaga mbere, kuko ahenshi bamaze no kugerana cya cyuma gishobora gusuzuma umugore utwite kikaraba mu nda imbere kireba uko umwana ameze anshaka kwita ekografi, ndetse hakaba hari n'ibizamini bishobora gukorwa bakaba bamenya ko umugore atwite hakiri kare, noneho koko akazasuzumisha inda za nshuro nibura umunani mbere y'uko abyara. Ikindi ni uko buriya gusuzumisha inda nibura inshuro umunani abashakashatsi bagaragaza ko bizagabanya ku buryo bugaragara cyane impfu z'ababyeyi, kuko ubona impfu z'ababyeyi zikiri ku mubare usaga 200 ku mwaka, ku bagore 100,000 babyaye usanga umubare ukiri hejuru, kuko ubundi mu Rwanda mu gihe batangizaga iriya gahunda yo gusuzumisha inda inshuro nibura umunani hanatangijwe n'ubukangurambaga buvuga ati buti nta mubyeyi wagombye gupfa mu gihe ari gutanga ubuzima. Iro binumvikane ko rero na Leta y'u Rwanda yagiye mwo murongo wo gufasha koko ababyeyi gusuzumisha inda inshuro nyinshi
nibura umunani kugira ngo ziriya mfu zive kuri 200 zigabanuke kuko nibona ngombwa ntihazigere ko kumubyeyi wongera gupfa kandi ari mu nzira yo gutanga ubuzima. Ikindi nakongeraho nuko gupimisha inda inshuro 8 byumvikane ko inda umugore ayitwara amezi 9 birumvikana ko nta kwezi ubundi azasiba adapimishije inda. Ubu nkuko nabivuze ubwa mbere agomba kujya ku kigo nderabuzima cyangwa kwa muganga hamwegereye mu gihe agikeka ko yasamye hakiri kare mu gihe muri yabonye yaratangiye kubura imihango yari yarategereje ntize kuko ni kimwe mu kimenyetso cyerekana ko umugore ashobora kuba yarasamye. Iyo babibonye rero iyo bamaze kumusoma agasanga ko aratwite bamuha noneho na gahunda y'igihe azakomeza kugarukiraho kugira ngo ziri inshuro 8 azazuzuze ndetse binashoboka abe yanazirenza. Ikigaragara kandi nuko gusuzumisha inda kenshi ngira ngo ntibigomba gufatwa nk'iby'umugore gusa cyane cyane ko umugore utwite buriya hari n'ukuntu abagize intege nkeya kubera nyine abatwise nuvuga ngo bafite undi muntu nawe afite mu munda ari kugaburira anahetse mu nda. Aha rero niho noneho Minisiteri y'ubuzima isaba umuryango muri rusange nuvuga ngo kuva ku mugabo w'uriya mugore n'abandi babana mu rugo gufasha wa mugore kubahiriza ino gahunda. Gufasha umugore kubahiriza iriya gahunda nuvuga no kumushakira ubushobozi bwo gutuma ashobora kugera ku ivuriro kugira ngo apimishe uko inda nibura inshuro 8 noneho ndetse bakamuha navuga n'umutuzo mudendezo kumufata neza ibi dukunda kwita mu ndimi z'amahanga no gutanga care kugira ngo wa mugore atwite afite akanyamuneza atwite afite umudendezo noneho ari we n'uwo atwite bagire ubuzima bwiza noneho koko nicyo kigero nicyo cyiciro cyo gutwita icyo gihe cyo gutwita arimo kuko azagisohokemo neza we n'umwana. Ikindi nuko buriya umugabo by'umwihariko asabwa navuga uruhare rukomeye kuko niwe ufite uruhare runini navuga ko ari nawe nkingi ya mwamba mu gutuma ziri inshuro 8 koko zo gusuzumisha inda zishoboka cyane cyane ko niwe wateye niriya nda kuko buryo umugore atwara inda ariko yaryamanye n'umugabo umugabo niwe wamuteye inda byumvikana ko umugabo afite uruhare rukomeye kuko niwe mugabo ya mugore niwe wabana ariko ni nawe se w'umwana niwe wateye inda agomba kugaragaza ko mwiyo nzira yo gupimisha inda inshuro 8 agaherekeza umubyeyi ari nayo mpamvu muri politike y'ubuzima mu Rwanda basaba ko umubyeyi w'umugabo ufite umugore utwite agomba kumuherekeza kujya ku gipimo kujya gusuzumisha inda kugira ngo amakuru babwire umugore n'umugabo yumve bashyire mu bikorwa bombi kandi noneho muziko umuntu umwe ashobora no kwibagirwa wenda ibyo bamubwiye niba umugore ari cyo yibagiwe umugabo amwibutse cyangwa niba ari amakuru bagomba gusangira bayashyire mu bikorwa icyarimwe niba ari umuti bamuhaye umurinda iki n'iki yibutse umugore kuwufata niba hari uburwayi buje afasha umugore kuba bwakemurwa hakiri kare amugeza ku ivuriro bidatinze. Umugabo rero arasabwa uruhare runini kandi ni nawe nkingi ya mwamba yo kugira ngo bizagerweho. Ikindi nacyo nuko nk'uko bigaragara kugira ngo iyi gahunda ishyirwe mu bikorwa abafatanyabikorwa ndetse na Minisiteri y'ubuzima babishyizemo imbaraga bijyanye no gutanga amakuru ku buryo ndetse n'umuryango wa RHI ntiwasigaye inyuma kuko aho ukorera
mu bigo nderabuzima, amavuriro ufasha, no mu bigo by'urubyiruko ufasha, ayo makuru aratangwa, akagera ku bo agomba kugeraho. Andashaka kuvuga ab'igitsina gore bazatwara inda, haba abagore abatwite abataratwita, haba abakobwa abangavu, kuko nabo ejo nibo bazatwita bamaze kuba abagore. None wabonewe amakuru hakiri kare kugira ngo bayakoreshe, ariko by'umwihariko ku bangavu none haba n'umwihariko wo kubakangurira ko nab'igihe baba batwite igihe baba basamye inda z'imburagihe, nabo ntibagira ipfunwe ntibagira isoni zo kujya kuzipimisha. Nabumve ko bari muri ya gahunda yo gupimisha yo gusuzumisha inda inshuro umunani, no bajye begera ivuriro hakiri kare bafashwe bahabwa amakuru bakurikiranwe, kugira nabo inda bafashe batiteguye cyangwa inda batwite n'ubwo bakiri abangavu nabo nibura ibyo nibura ibe yakurikiranwa neza ntigire icyo yangiza ku buzima bwabo. Ikindi ni uko RHI itanga n'amakuru ku baturage muri rusange binyuze mu bikorwa binyuranye byegera abaturage, hari ibikorwa by'ubukangurambaga bikorwa hirya no hino mu mirenge itandukanye, bigahuza abakozi bo kwa muganga n'abaturage, kugira noneho abaturage babona amakuru yizewe kuri serivisi z'ubuzima, by'umwihariko no kuri iyi gahunda yo gusuzumisha inda inshuro umunani mu gihe umugore atwite. Iyo ni gahunda navuga ko ari nziza cyane, kuko mu kuyishyira mu bikorwa nta shiti bizagabanya impfu z'ababyeyi, kandi noneho binatume ubuzima bw'umubyeyi n'ubw'umwana bibungwabungwa kurushaho. Noneho tuzagireho ko ababyeyi bafite ubuzima bwiza, impinja umwana ufite ubuzima bwiza, muri make hazabeho no kubahiriza ibisabwa byose, haba ku mugore utwite, haba mu gihe cyo kubyara, haba ndetse na nyuma yo kubyara, icyo kintu koko kizakomeza kigende neza, ubuzima bw'umubyeyi n'umwana bikomeze bibungwabungwe. Ibi ndetse nibyo bizanatuma mu gihugu cyacu habaho kwihutisha iterambere ry'igihugu, kuko buriya abagore n'abakobwa bafite umubare munini mu baturage batuye u Rwanda, kuko bari ku kijyanyo cya 51.5% mu mubare dufite y'abaturage bavuye mu ibarura rusange ryabaye mu mwaka wa 2022. Niro bigaragara ko rero igihuza bwa ubungwa umbye bukaba bwiza, iterambere ry'igihugu rizakomeza kuba ryiza. Reka nsoze rero nshimira abadukurikiye bose, nshimira umuryango RHI Rwanda Health Initiative for Youth and Women ku ruhare ukomeje kugira mu gufasha Leta y'u Rwanda ndetse no gufatikanya na Minisiteri y'Ubuzima n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kugira ngo noneho serivisi ziteganyijwe hirya no hino harimo niyo gusuzumisha inda inshuro umunani zigere ku baturage zinoze kandi zitangiwe igihe, zikomeze kubungabunga ubuzima bw'abaturarwanda cyane cyane ubuzima bw'umugore utwite. Murakoze.